Hello, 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 hello. Mumeze mte nongeye kubasuza cyane nizere ko muri amahoro aho muherereye hose. Ni Dios Mukama muri iki kiganiro step by step nkuko musanzwe mubimenyereye ku bufatanye na DV Blessed Family. Reka tuvuge ku matariki ya Green Card aho igiye gutangira cyangwa se kuri uyu munsi w'itariki esheshatu z'ukwezi kwa cumi kugeza ku itariki icyenda z'ukwezi kwa cumi na kumwe. Mwumve ni itariki esheshatu z'ukwezi kwa cumi kugeza ku itariki icyenda z'ukwezi kwa cumi na kumwe 2021, akaba aribwo iri tombora rya DV Lottery 2023 rizaba ritangiye. Rero iri rushanwa cyangwa se itombora ni ukwezi kumwe niko mugomba gukoresha. Tugiye kuvuga hano ku byo basaba, ku mabwiriza, n'icyo ugomba kuba ufite, n'icyo usabwa, n'iki wujuje muri makeya kugira ngo winjire muri itombora. Ese ufite imyaka ingahe? Hari imyaka runaka? Reka tudatinze twinjire mu kiganiro nyirizina. Rero aha ngaha ndavuga nti reka turebe amabwiriza tuyakuye kuri website ya guverinoma ya Amerika, kuko ibi byose bikorerwa kuri website ya guverinoma ya Amerika. Nta handi uba ugomba kubibona uramutse ugiye muri Google cyangwa ubonye indi linki itari iyo tugiye kuvugaho, ubwo ntago iba ariyo. Ariko mbere ya byose yo kukubereka aho irushanwa ribera, reka tubanze turebe n'ibiki bisabwamo. Reka hano twandike kwifashishije Google, twandike DV 2023 instructions cyangwa se amabwiriza, tuyashyiremo. Hano iyaje aza kuri website ya travel.state.gov. bisubiremo, niho izi instruction wazikura ziri muri PDF. Rero twongere tuzikirikeho hanyuma tuzigaragaze neza. Mu by'ukuri biri mu cyongereza, ntago ndi bubijyemo, ahubwo ndavuga ku by'ingenzi cyane. Ugomba kuba ufite amazina ari mu byangombwa. Tugiye kureba noneho nyuma y'amazina, amazina yawe niki gikurikiraho. Ibi ngibi biba byumvikana. Igikurikiyeho ni amatariki y'amavuko. Amatariki y'amavuko ahangaha mugomba kuyitondera. Nuko ugomba kujya kuza iri rushanwa ufite pasiporo. Ufite pasiporo, ibi ngibi impamvu mbivuze n'iki, nuko ugomba kureba kuri pasiporo, ukareba amazina ariho, ukareba amatariki y'amavuko ariho, ukareba aho wavukiye, akaba aribwo aribyo wandikamo. Ushobora no kwifashisha acte de naissance cyangwa birth record, ariko kubera ko iyi pasiporo n'ubundi tuyikenera, byiza yuko uhuza n'ibintu birimo. Rero amabwiriza nk'uko muyibona, icya mbere, cya kabiri, cya gatatu, aya ngaha mugomba kuyamenya. Ibi ngibi nshatse kuvuga iby'amatariki, impamvu mbibabwiyeho cyane ni uko usanga umuntu afite amatariki y'amavuko we yiyizi, ati ngiye mvuka ku itariki 15 z'ukwa 12, niyo tariki yanjye, niyo BD yanjye, niyo birthday, niho mvukira. Nyamara mu byangombwa, mu irangamuntu ye cyangwa muri data, mu myirondoro iri muri NIDA, banditseho ko yavutse ku itariki ya mbere z'ukwa mbere. Mu by'ukuri niba utarahinduje izo information, uzuzamo hano ugaragaza ibiri muri data za NIDA cyangwa se ibiri kuri pasiporo yawe. Wandike uhereye ku kwezi, itariki n'umwaka, nk'uko format y'icyongereza ibi biba bigaragaza muri system. Wandike ya tariki iri ku byangombwa, apana itariki wowe uzi wavukiyeho cyangwa se usanzwe userebuliraho. Rero ahangaha ukaba ufite, ugashyiramo igihugu wavukiyemo. Niba waravukiye mu Burundi, ukaba utuye mu Rwanda, shyiramo ko wavukiye Burundi. Niba waravukiye Tanzania cyangwa Congo cyangwa Uganda, nabyo ugomba kubishyiramo, hanyuma ugakomeza. Iyi country of eligibility nayo ubundi bavuga yuko igomba kuba isa na country of birth, igihe aho wavukiye akaba ari naho ubarurirwa ko uri umuturage waho, kugira ngo ugire ino eligibility. Ibi ngibi byo ntago bigoranye, tuzabisobanura muri episode ikurikira y'ukuntu ba applyinga binyirizina. Turi muri website turi ku applyinga, nibwo mubibona neza. Hanganje kubabwira ku mabwiriza y'ibisabwa, iyi myirondoro y'aho wavukiye n'amatariki y'amavuko ukaba bifite, n'iyi pasiporo ukaba uyifite. Ikindi usabwa ni ifoto. Ifoto ngira ngo murabizi mwese, ifoto iri digitale nk'uko nari mbivuze. Iyi foto iri digitale uba ukeneye igomba kuba itamurengeje igihe cy'amezi atandatu ifashwe.
utavuga ngo ubushize ngo hariyo nari nafashe ngo nayikinishije muri 2020 ngo reka nongere ariyo njya kugira yagenda wifotoze iyindi aho babizi hanyuma bayigushyire kuri size ya 5/5 cyangwa se 2/2 ubwo ni 5 cm 5 cm cyangwa se 2/2 ubwo mu cyongereza ni 2 inch by 2 inch ikaba ifite 600 pixels by 600 pixels. Izo mezire zo nazo tuzazigaragaza neza ariko ababisanzwe babizi amafoto ya green card cyangwa se n'amafoto ya bayita US passport size abazwi ahantu hose bayagufotora hanyuma iyo umaze kuyibona rero iyi mailing address ahana ahantu tuye ntago ari ntibazagira abashyiraho ngo address y'umuntu muri Amerika ntago kuri iyi step cyangwa se kuri iyi application ntago bisaba ngo umuntu wo muri Amerika aba ari guhereza address ushyiraho ahana ahantu utuye n'ahantu iyo mailing address igihugu utuye mu bungubu telefone ushobora kuzishyiraho cyangwa uzishyireho email address ingiyi ni ngombwa cyane ugomba kuba ufite email iri valide cyangwa se ushobora kwaccessingaho nayo ukayishyiramo education level rero education level ahangaha mu byitondere cyane impamvu ngiye kubitindaho kuri education level nuko abantu benshi barabyitiranya bakavuga bati ese jyewe ko ntarangije secondaire mu by'ukuri irushanwa nta muntu ibikumiri ariko baba barashyizeho ikigaragaza cyangwa se igituma uba qualified navuga ko guhera ahangaha kuri gatatu kumanura high school diploma kumanura ufite degree yindi ibingi ibintu byo byemewe ku muntu udafite diploma rero niyo yagerageza amahirwe ubwo abashobora kuzaba qualified ku bindi nk'akazi ariko biragoye cyane kugira ngo abe qualified cyangwa kugira ngo abe yatambuka muri embassy yitwaje amashuri atagira kuri atandatu cyangwa se adafite iyi high school diploma ni ukuvuga impamyabushobozi y'amashuri yisumbuye ariko hano nk'uko tubivuga ni ugutanta amashansi wakwa prying ariko ukaba ubizi yuko niba utanarangiza secondaire uzaba wayirangije igihe uzaba wabaye selected ariko icyo gihe ugashyiramo stati igaragaza ibyo ufite atari ibintu byo kubeshya ufite primary cyangwa ufite nta diplome ufite hanyuma ukajya kuba ufite university uko ubibeshya niko bizakugaruka ok twagiye rero ni ukuvuga tugeze kuri marital status niba uri mariye please niba uri mariye shyiramo kuri mariye niba mwaratandukanye n'umugore ariko mugifitenye mukiri mariye shyiramo kuri mariye nawo mwuzuzemo hanyuma nyuma nimubona kubona divorce ubuzabyapdatinga n'uba selected niba ufite abana nabo bashyiremo niba hari abana urera ubana n'umudamu cyangwa se ubana n'umugabo wabyaye abana mubana uri step mother cyangwa se uri mukase mu Kinyarwanda abo bana mubana bashyiremo buzuze kuko nimuba selected bizakugora utarabashyizemo kandi bariho kuba wavuga ngo mbongeremo rero niba unafite n'umwana wabyaye ahandi mushyiremo none uzagaragaze ko utazajyana nawe niba utafite uburenganzira bwo kumujyana ariko wamushyizemo wamuhaye nawe ayo mahirwe kuko birahinduka hari igihe umubyeyi wundi wo babana ashobora kukwemerera ngo umutware rero mujye mushyiramo information zose uko ziri abana bari munsi y'imyaka 21 y'amavuko kandi bariho urimo kwa applying ugomba kubashyiraho kicyumvikane abo wabdopse biri ligari abo ubana nk'umubyeyi wundi ikindi bakaba bari munsi y'imyaka 21 aba bose ugomba kubashyiraho rero reka no gutinda muri instruction cyane ko biba bigaragara ibyo ngibyo ni iby'ingenzi cyane mu byo tumaze kuvugaho hanyuma mwebwe icyo musaba ni uku applying icyo musaba ni ukugerageza hari ushobora kuvuga ati ibi bintu ntago aya mahirwe ntago bijya bibaho barabeshya nta bibaho babantu baba selected icyo usabwa ni ukuba ufite imyaka y'ubukure irengeje 18 ukaba ufite passport ibyo byonyine ukaba ufite na high school diploma cyangwa se impamyabushobozi y'amashuri yisumbuye kina imyaka waba ufite imyaka 50 waba ushyiramo n'abana bawe ubahereza amahirwe rero mbabwire nti iri rushanwa cyangwa se itombora aho wayapurangira tuhora tubishyiraho ariko
iwebsite ya nyayo ni dvprogram.state.gov. dvprogram.state.gov. Abasanzwe bazi ya dvrotary.state.gov nayo iyo ishyizemo nayo ikuzana kuri dvprogram.state.gov. Ni website nashaka kuvuga ya dvprogram.state.gov. Link iramurayibona kuri description, niho waklikaho ukagenda ku itariki 6 zabifunguye ku isaha ni 12:00 ku isaha ya Kigali, aho izabifunguye. Ubwo bidakunze kubera ko abantu benshi bazaba barimo kuyibyiganiraho muba bayaccessing ari benshi, bidakunze wazakomeza no ku munsi ukurikiyeho cyangwa se mu minsi ikurikiyemo hagati. Gusa mu gihe ufite ibyangombwa byose, ifoto, ufite pasiporo, ufite diplome, imyirondoro yose iri ku murongo, nta cyakubuza gukora iyi tombora. Rero ibyo byumvikane kubatizera bati ntago bijya bibaho, reka mbahereze nk'icyegeranyo gito cyane mu magroupe. Navuga yuko tumaze igihe guhera mu 2014 du supportinga cyangwa se duhereza information kandi bakaba selected bagatoranywamo. Ihangane ndi gukoresha indimi zose, ni ukuvuga ahangaha nabereka izi ni groupe zose za WhatsApp. Aba ngaba nababa batoranyijwe buri mwaka, aba nabo tuba twamenye, hari abo tutamenya. Nanze kujya guhera mu myaka ya kera ya 2015-2014, ariko nibwo twatangiye noneho kubishyira ku mugaragaro dufasha abantu. Reka mpere kuri ino myaka ya hafi 2021, aho group imwe iyi ngiye mubona ya 2021 ya A, kuko zare ebyiri abantu barenga 130 bari bamaze kugera muri group. Iyi ngiye dukreya iyindi abagera barenga 190 nabo bo muri DV ya 2021. Izi ni groupe twita DV Blessed Family, ni umuryango tubamo aho dufashiriza abantu. Hatugira Facebook group aho ababaye selected ya batoranyijwemo cyangwa se abatatoranyijwemo bose bifuza kwa applyinga bajya kuri Facebook group, murayisanga kuri description. Murebe link yanditseho ngo join our Facebook group, murebe link muyijoininge muyinjiremo, muzajya mubona amakuru yose. Ikindi nababwira, izi ngizi rero za WhatsApp nizaba babaye selected ho tubashyira hamwe tubahereza amakuru uko bashaka ibyangombwa igikurikiyeho byose. Ariko no kuri YouTube channel ya DV Blessed Family ayo makuru mwayasangaho, naho mugeho muyisure ahangaha muri kurebera iyi video, mukore subscribe kugira mujye muhabonera amakuru. Aha rero narindi kubabwira ati abarenga 190 bari bamaze kugera muri groupe ya kabiri. Ubwo mukore imibare mwumve aba babaye selected. Nababwiye ngo aba nabo tuba twamenye, ni aba batumenye baduhawe n'abandi bageze muri Amerika, hanyuma bakabaravuga ati hari groupe DV Blessed Family ifasha ababaye abatoranyijwe muri ino gahunda, mugende bafashe. Iyi yaba 2022. Ejo bundi mu kwa gatanu resulta zisohotse muri iyi groupe ya 2022 yari yuzuye, kugira ngo murabibona kanzuminge abarenga 150, haba harimo n'abadimini babafasha, ariko aba participant mira murabona abadimini babarenze 6 cyangwa 7. Ariko ngira ngo murabibona uko bahise buzura, bakimara kuzura ngira ngo iyingi murabibona ni ya 2022 twahise dukreya iyindi ariyo B, haba ari A na B. Uko mubona izi nyuguti ni A B C D E F G H I, izo nyuguti zose nizo tugezeho uhereye twatangiriye buri mwaka dukreye. Abarenga 130 bamaze kugeramo, aba nabo tumaze kumenya, abo tutaramenya nibo benshi. Ubu izi ni groupe zose ngira mu murazi kubona guhera 2014, 2015, 2016, 2017 hano, 2018, 2019, hakaza 2020, 2020 hano, hakaza 2020 A na B, ngira ngo murabibona. Izi zose kugeza kuri 2022 aba bose ni abari muri group. Izi ngiza bageze muri Amerika muri iyi myaka nyine tuvuze itatu ishize,
bararenga aba ngaba, aba ni aba babonye visa ejo bundi mu mezi atatu ashize guhera mu kwa gatandatu 2021, aba ni abo tuba twamenye twafashije kuko tubashyira muri ngira ngo murabibona, iyi ni imibare ntago ibeshya, ni groupe za WhatsApp aba nabo dushyira muri interview cyangwa se groupe ya iyo babonye ama appointment tubashyira mu yindi groupe ibafasha kwitegura kumenya ibijyanye na medical ibyo byose. Ibyo ni ukugira ngo mbabwire yuko iyitombora ni nzima kandi bwo buryo bwiza bwo kugera muri Amerika udahangayitse. Hanyuma nkaba nabashishikariza gukomeza kwitabira iyitombora mugashaka ibisabwa muri uku kwezi mufite, kuko umuntu utazapplyinga muri uku kwezi kwa cumi kugeza kuri ziriya tariki 9 z'ukwa cumi na kumwe azaba acikanywe n'aya mahirwe. Ntabwo mu kwa 12 bapplyinga ntihazagire ukubwira ngo byakomeje, keretse baramutse babitangaje nubwo bitajya bidakunze kubaho cyase bitarabaho, aho bavuga ngo twongere ukundi kwezi bibaye amezi abiri. Rero nababwira nti mwe mukusanyizo passport, kugira passport ni byiza n'andi mahirwe yaza akaba ya wabona ukujya hanze cyangwa ukabona n'izindi visa zo kwiga n'iki ufite passport. Mushake passport rero, abatazifite mufite ukwezi kose kuba mwamaze kuzibona, ntago bisiga bitinda. Hanyuma mujye muri itombora kandi muyitabire, kuko icyo intego yacu nuko abanyarwanda bose bambimenya, hanyuma bikajya biba kuko iba ari random selection cyangwa se bahitamo batagize ikintu bagenderaho. Byibuze miliyoni 5 cyangwa 6 zaya za applyinga z'abanyarwanda, ntihajya haburamo ibihumbi bingahe batoranyamo nk'uko ibindi bihugu bigenda nka za Kenya, aho bahitamo ibihumbi bigera muri 7 by'abantu. Rero ntibagiwe ku bantu baba barabaye selected cyangwa se ku bantu baba baratomboye mu myaka yashize, n'ubwo batomboye mu mwaka wa 2021 bari aba DV 2021, ba DV 2021 cyangwa se ba 2022 nabo babaye batomboye mu mezi ashize, namwe mwemerewe kwa prayinga cyangwa se kongera kuzuza iyo tombora. Nta kintu kibi cyakubuza kugerageza amahirwe, waba waragezweho umwaka ushize, waba utaragezweho, waba ukirimo gukina n'iyindi, n'iyingiyi yuzuze kuko izaba bazayitangira cyangwa se izatangira gukorwa muri 2023 cyangwa se mu mpera z'2022 mu kwa 10 nibwo iyi DV uyu mwaka wayo iza uzatangira gukorerwa ama interview. Ni ukuvuga rero icyo gihe ntabwo biba bihuye na DV urimo uherereyemo. Rero ntibibabuze kwa applyinga, cyane ko umwe mumaze mufite n'ibyangombwa, mufite na passport, mwamaze kumenya na prosesi, namwe ni mwaplayinge, mubwire n'abandi n'inshuti n'abavandimwe, nabo mubereke yuko kuba mwarabaye selected nabo baba selected, kuba muntu kuba kuba mwaratomboye nabo batomburwa. Ibi ni amahirwe kandi amahirwe atangwa n'Imana, nta wimu umuhahari, niko bajya bavuga, ni uwo mugani nk'uciye neza mu Kinyarwanda. Rero reka ndangirize ahangaha, mukomeze mugire ibihe byiza, hanyuma episode ikurikiraho turaza kugaragaza uko baplyinga noneho biri live, uko binjiramo kugira ngo buri wese abashobora kwiapplyingira. Icyo nababwira cyo rero, turashyiraho adresse ku muntu, tuzashyiraho hano kuri website cyangwa se kuri ino YouTube channel. Kuri YouTube channel tuzashyiraho uko umuntu yaplyinga iyi lottery cyangwa se uburyo umuntu yabyizuriza abishatse kubyikorera nta hantu agiye, afite ibisabwa byose, afite passport, afite amafoto na diplome nk'uko nabivuze, n'indi n'izindi dokima zigaragaza imyirondoro yiwe. Iyi rero ni fomu, ariko iyi ni yo kwigishirizaho, ntabwo ari fomu ya nyayo. Ifomu ya nyayo nayo bababwiye kuri website iberaho. Iyi ni episode ikurikira ni ukugira mbabwire uko bigenda kugira tuzabereke size z'amafoto abakenewe, uko ziba zimeze, uburyo umuntu uburyo ishyiramo igakunda iyo ari ifoto ya nyayo, size zose ziba zikenewe. Ibi byose tuzabibashyiraho biri live turimo kwa applyinga muri episode ikurikira, ntimucikwe, ku buryo umuntu wese ubikeneye kandi ubishoboye yabyikorera. Utabibashije kubyikorera utabibashije kubyikorera akaba yagana ofisi ya DV Blessed Family ayikorera mu mujyi mu nyubako ya Chic. Turabahereza adresse muri description mwayireba,
mukazayigana na nimero de telefone mukabahamagara bakaba babafasha mu gihe mwa mukeneye kwa prayinga cyangwa se abari kure bakaba babohereza information bakaba prayingira online. Ibi byose mbabwira birizewe kandi information zabo bakazikubikira neza bakazikohereza ukaba mu gihe wabaye selected nabwo bakomeza akagukurikirana nkuko dukurikirana aba bose baba batugannye. Nongere mbibabwire kwa prayinga iyi irushanwa n'ubuntu ni ibintu wakwikorera kuri internet ariko hari abagana amasiberi kuko baba batabishoboye. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo ugannye aho babyishyuza ugukurikirana ukurikiza ibyo ayo bishyura nuko bigenda ako mujye mwiga kuba namwe mwabyikorera ariyo mpamvu tuza kubishyiraho tukagaragaza uko bikorwa hanyuma utabibashije cyangwa se udafite izo internet akaba aribwo yagana ababimufasha aribwo mba recommandation yo kuba mwagana Divi Breast Family Office. Nimucikwe episode ikurikira aho tuzaba turi ku applying live kandi bizabafashe. Murakoze mwari kumwe na Dios Mukama mukomeze kugira ibihe byiza. Ciao.